Yes, reka tugusuhuze wowe ukurikiye business isobanutse, tukwifuriza ibyiza aho uherereye hose kuri iyi si, tukubwira ngo turakukunda kandi turakwifuriza gukomeza kugira ibyiza, kandi tugusaba gukomeza kubana natwe mu makuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi, gatanu kuri gatanu. Ni wa mwanya wa business isobanutse, twibanda kuri Pi Network. Aka kanya hari amakuru asohotse hanze, asohotse ni itangazo rya Core Team, ngira ngo turebere hamwe ibiri kubiyemo. Buri mupayoniya wese abe bugufi, abe maso harya buriya cyangwa no kuba jisho, kuba maso, abe maso, twumve ibikubiye muri iri tangazo. Reminder, kwibutsa, complete mainnet checklist, murangize cyangwa se musoze mainnet checklist. Complete all mainnet checklist steps, especially after your KYC. Nukuvuga ngo ni musoze intambwe zose za mainnet checklist, cyane cyane especially after your KYC, nyuma yo gukora KYC. Nukuvuga ngo ubundi barakubwira ngo ukora KYC hanyuma usubire ujye gusoza intambwe zose, ariko ngiye nkunda kubwira abantu ngo ni musoze intambwe zose hanyuma musoreze kuri KYC, izindi mwazirangije. Itangazo rero riragaragaza migrate to mainnet ndetse na submit KYC. Abantu bazi yuko batarabona KYC, abantu bazi yuko bafite KYC itaruzuye, ni mukande hariya muri submit KYC, bibayobore kuri KYC, mwajya kubona mukabona KYC murayifite cyangwa se babemereye kuyisubiramo. Kandi ho ugiye kuri Pi browser ugende nk'ugiye gukora KYC. Ariko nanone mwitonde, kubera ko mushobora kuyikora muzi ko birimo amakosa, byaba byiza mukabanza mugasuzumisha mukareba niba koko mwujuje ibyangombwa mugakora KYC, mwe gukorera ku miziro. Hanyuma rero migrate to mainnet, aba bantu bafite migration, bafite Pi zitaraba migrated to mainnet, birabasaba namwe gukora ishoboka byose mukagira gute, mukimura Pi zanyu. Bigenda bite rero? Reka dusome itangazo mwumve. Essential reminder, kwibutsa kw'ingenzi. Complete your mainnet checklist steps to migrate to mainnet if you have completed KYC. Niba warasoje KYC, soza na mainnet checklist za ntambwe zose kugira ngo Pi nyine zizabe migrated to the mainnet. Niba warasoje KYC, passing KYC alone will not enable the migration process yet, because pioneers still need to set up and confirm their wallet and store the passphrase safely. Barakubwira yuko wowe gukora KYC, gusoza KYC wenyine ntabwo bizatuma ukora migration to mainnet, kandi abandi bapayoniya, kubera ko abandi bapayoniya nabo bagira gute, batari basoza. Ni ukuvuga ngo hari Pi utazabona, sibyo? Abandi bapayoniya n'ubundi nabo bakeneye kugira gute, kubikora, bafashe kubikora, yani magambo. Hanyuma kandi banemeze wallet, hanyuma banazibike neza passphrase zabo, bazibike neza. Sign the token acknowledgement, kandi musinye no muri 6, and finish any other steps on the mainnet checklist, kandi mwuzuze buri ntambwe yose ya mainnet checklist muyisoze. Hanyuma none barakubwira ngo migration will be enabled anyway, only when the checklist steps are fully completed. Migration to mainnet izaba igihe za ntambwe zose uko ari 8 zuzuye,
cyangwa se zisoje. Iyo zitarasoza ntago byakunda. All other steps, izindi ntambwe zose, can be completed even before KYC. Nazo zishobora kuzuzwa yewe na mbere yuko ukora KYC. No reason to wait on these steps, especially after completing KYC. Yewe niwirirwe utegereza, nta mpamvu ufite yo kwirirwa utegereza kuri izi ntambwe cyane cyane mu gusoza KYC. Given the grace period deadlines, kandi mwibuke yuko hari iminsi yatanzwe y'imbabazi, iminsi nyirantarengwa. Migrate your Pi to Mainnet, kwimura Pi zikajya muri Mainnet as soon as possible to avoid imura izo Pi vuba bishoboka, zijye muri Mainnet mu rwego rwo kwirinda kugerwaho n'ibihano. To avoid what? To avoid forfeiture, kuba kwirinda ibyo bihano bishobora kugeraho. And to use your Pi with others before and after open network, kandi bizakubashishe gukoresha Pi zawe mbere na nyuma ya open network. Ntimuzi se ko peer to peer twohererezanye rwose Pi nta kibazo. Ibi rero nibyo bikubiye muri iri tangazo risohotse ku itariki 14 kwezi kwa 11 2024. Iri tangazo rero nkuko mubibona, ndabona ibishyamba atari ryeru. Abantu bafite ibibazo muri Pi zabo utegute. Hari abantu reka nkavugeho bari na konsolezaho, ushaka kuvuga ibintu byinshi, bakoze konte zabo ariko bazikora nabi, ariko babibona nyuma. Noneho aragira ngo niwe mugiye kwandikira kwa team, aragira ngo bahite bamusubiza. Hari message nyine baguha yuko bakiri ikibazo cyawe, ariko kukubwira ngo subiramo KYC cyangwa se kosora amazina ntabwo bahita bagusubiza, hari igihe bitindamo. Rero nagira ngo mbwira abantu cyane cyane abo ndimo gufasha gukora kuzuza ibisabwa nko gukosora nayo mazina cyangwa se kwandikira kwa team, bamenye yuko niba nsanze ikibazo ari ukwandika ni ukwandika, kandi iyo wanditse urategereza bakazagusubiza. Igikuru nuko utegereza, kandi muhumure nta uzahomba igihe cyose azaba ari kirimo gukora ibyo amabwiriza n'amategeko asaba. Hari rero abantu basigaje iminsi mike cyane iri mu kubara, bihangane nibahomba nta kundi byagenda, nta upfusha uwo atabyaye. Ubwo warabyaye nyine, kandi nanapfa uzamufate nkaho yapfuye nk'abandi bose. Simvuze yuko ariko bizagenda cyangwa se ngo mbe mbaciye intege, ariko mu by'ukuri nawe urabizi hari ikibazo ugeraho ugasanga nakasamutwe, ari ikibazo mazeho iminsi ariko cyambereye rurangiza. Ariko twizeye yuko bazagira icyo babikoraho. Nyiri konti asigaje iminsi 17, uyu munsi ni wa 13, ubwo hasigaye 16. Muri iyo minsi rero bashobora kuba bamusubije. Nimutuze, ahubwo wowe ufite ibikosa muri telefone, kuri konti yawe, ukaba utarandika, ukaba utaragira icyo ukemura, ahubwo nkawe wicaranye iki koko? Toreho nibereye ngayo nguko. Rero nuko nguko byifashe. Hanyuma rero mukomeze mukurikirane amakuru n'ibiganiro, nakagaruka 5 kuri 5. Ndababwira yuko mbafitiye surprise mu kiganiro kigomba gukurikira iki ngiki, surprise ikomeye cyane rwose. Aka kantu mukiteho, iki kiganiro ndakibakumbuje kiza cyane, kiza cyane. Ejo wabonye Elon Musk ari kumwe na Trump, byagenze bita, bimeze bita, harimo iki ibi bintu, ibi bintu mbese aho biri bugane n'ahandi. Reka rero saba abantu batarakora subscribe kuyikora, kandi mukande like, mwandike muri comment, kandi munadusharinge cyane, kandi ujye wumva inkuru yirangize rwose. Ni byiza ujye yumva irangize, bigufashe, ubutumwa burimo bugufashe. Kandi buri wese burya ngo abwirwa benshi akumva bene yo, urumve birenge ni wowe ugira ute ubwirwa. Maze rero twese twishyuke, dufatanyirize hamwe gukomeza gukurikirana amakuru no kuyabyaza umusaruro,
dutegereje Pi Network ngo tuzashire ubutindi bw'ubukene bw'ukavuka. Yasikagariwe. Murakoze rata mugubwe neza muhaye muronke.